Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Uri kumwe na Natasha Kiza, niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke, ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana. Uyu munsi rero ndagira ngo mbasabe inama, mwebwe basore cyangwa se bagabo, hari igihe abakobwa bicara bakibaza ibibazo mu by'ukuri basore ariko bakabura ibisubizo. Uyu munsi rero basore, ni mwebwe nje kubaza kugira ngo mudufashe, aho hasi muri comment mudufashe niba wabasha gusubiza ibi bintu byose ngiye kubabaza ubidusubize, cyangwa se niba wafatamo kimwe ukabona niba ari cyo ushaka kugira ngo usubizeho ubidukorere nabyo kugira ngo tubashe kubona ibisubizo. Nabajije abakobwa batandukanye bose hamwe bampereza ibi bibazo, kandi nibyo nshaka kugira ngo namwe mbabaze kugira ngo mubashe gusubiza ibibazo bitume bamenya icyo muba mutekereza. Ikintu hano cya mbere abakobwa babajije muri rusange, ese niki ubona ku mukobwa ukumva uranyuzwe ijana ku ijana? Mbese hahandi umukobwa umureba ukumva yagufatishije? Ni ibihe bintu ushobora kuba ubona ukumva mu by'ukuri birakunyuze, ukumva yuko atandukanye n'abandi bantu? Aho hasi muri comment udufashe kugira ngo tubashe kumenya ibyo bintu nibihe. Ikintu cya kabiri ahangaha nikiye, nikiye kintu umukobwa ashobora kuba yagukorera ukumva uhise umuvana muri gahunda zawe, mu bitekerezo byawe, ukumva mu by'ukuri uhise umuhurwa? Nikiye kintu? Ikintu hano cya gatatu, ese iyo umukobwa akohereje message nyinshi cyane ku munsi cyangwa se buri munsi kuri wowe, ubyakira gute? Ese byaba bikunyura cyangwa birakubangamiye? Icyo nacyo ni ikibazo abakobwa akenshi bibaza, kuko iyo bicaye bavuga bati ese ni mwandikira arabifata gute, ese ni ntangira njyewe nkamusa nkaho mutangira muganiriza arabyakira gute, ese mubyakira mute iyo mubonye umukobwa abandikiye rimwe cyangwa se ukabona bwa kabiri cyangwa bwa gatatu, ubyakira gute? Ikindi kibazo hano ni iki, ese waba ukunda umukobwa wisiga makeup, cyangwa se ukunda umukobwa wikubitaho gusa utuvuta twe agatambuka? Ni uwuhe mukobwa wumva ukunyura iyo ubona uburyo yakwigaragarije imbere yawe, yaba yisize makeup cyangwa se makeup zitariho? Ni ikihe kintu kikunyura wowe musore cyangwa se umugabo? Aho hasi muri comment reka twungurane ibitekerezo, mutubwire ibibanyura kugira ngo tujye tubagezaho bitewe n'ibisubizo mushobora kuba mwaduhaye. Ikindi ahangaha ni iki, wari wahura n'umukobwa cyangwa se hari umuntu wamugukonekseho, urugero mwahuriye mu bukwe cyangwa se mwahuriye ahantu hatandukanye, you know, umuntu akaguhereza nk'akanamba ke, cyangwa se wowe nyine ugashakisha uburyo wazagera kuri we. So noneho urugero uyu mukobwa ashobora kuba afite nka Facebook, ashobora kuba afite Instagram, ashobora kuba afite Twitter, ashobora kuba afite ama social media menshi muzi akoreshwa ari hano hanze. Ese wowe musore, iyo umukobwa aguhaye cyangwa se wamenye account ze akoresha, iyo ugiye nko kuri social media ze, niki uba ushaka kugira ngo urebe cyangwa se wibandeho? Niki kiguha like morale yo kugira ngo ujye kureba? Ni uwuhe mutima cyangwa se ni iki hita gituma ushaka kugira ngo urebe mu mafoto ye cyangwa se uburyo yigaragaza kuri social media? Ni ikihe kintu kiba kibyihishe inyuma kuri wowe? Ni iki uri gutekereza? Ikindi ahangaha ni iki, iyo uhuye n'umukobwa ni ikihe kintu cya mbere uhita witegereza? Ya, iki ni ikibazo cyiza cyane, kuko ndabizi yuko ntago wajya ku mukobwa utabanje kumwitegereza, sibyo? Hari ikintu gishobora kuba cyagukuruye kuri we. So icyo kintu ni iki? Abakobwa benshi bibaza iki kibazo, kuko usanga bibaza ati se buriya yankundiye iki, ese naba hari icyo narakoze gishobora kuba cyatumye anyiyumvamo, you know? So abakobwa benshi bahura n'icyo kibazo bibaza buri munsi bashaka kugira ngo bamenye. Aho hasi rero mubidusobanurire, ni ikihe kintu ureba ku mukobwa kigatuma mu by'ukuri utera intambwe ya mbere umwegera kugira ngo umuvugishe cyangwa se, you know, umwiyumvemo cyane? Ikintu hano
gikurikiyeho ni ikihe? Wasohokanye n'umukobwa, ni ikihe kintu kibi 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 ashobora kuba yakora mu by'ukuri ukumva uhise uhurwa ako kanya, sibyo? Wamuteguye mu by'ukuri urabona yuko yaje, ariko hari ikintu akoze, hari ikintu akoze gihise gituma roho yawe ihinduka ako kanya. Nubwo udahita ubimwereka hari muri ako kanya, uramutse ubonye icyo kintu wabyifatamo gute? Turategereje igisubizo cyanyu. Ikindi kintu ahangaha ni ikihe abakobwa bibaza cyane? Ese ni ikihe kintu iyo urebye umukobwa cyangwa se umukobwa wumva wifuza kuzabana nawe, iyo yambaye ukumva mu by'ukuri kiragukuruye, ukumva ya wahora umubona icyo kintu acyambaye umunsi ku wundi, sibyo? So icyo kintu ni iki? Kuko abakobwa benshi barabyibaza, ese nuko nakwambara akamini, ese nuko nakwambara ikanzu, ese nuko nakwambara ipantaro, you know. Usanga akenshi bibagora surtout iyo ari nko ku munsi wa mbere mugiye guhura nawe. So wowe musore, ni ikihe kintu wumva wifuza yuko umukobwa ya wifuza ushaka kugira ngo ubane nawe wamubona yambaye mu by'ukuri ukavuga uti ya arambaye kandi araberewe, nta n'undi muntu ushobora kuba nareba iruhande ndi kumwe n'uyu muntu wambaye gutya, sibyo? So icyo ni ikibazo cyiza cyane bahora bibaza kandi bakeneye kugira ngo basore mugire icyo mubasubiza. Ikindi kintu ahangaha ni ikihe? Ni ikihe kintu umukobwa ashobora kuba yakubwira mu by'ukuri kikagukomeretsa cyane, sibyo? Ibi bishobora kuba umukobwa atabiteguye, azi neza yuko ashobora kukubaza iki kibazo kuko ashaka kugira ngo agukomeretse, ahubwo se mu miganirire ashobora kuba yazanamo iyo sije cyangwa se akavuga icyo kintu mu by'ukuri kikakubangamira cyangwa se ukumva ko utari tayari kugira ngo ugisubize, icyo kintu cyaba ari ikihe? Ni ikibazo rero abakobwa benshi cyane bibaza, atese nditwararika gute, ni ibihe bibazo ushobora kubaza? You know, akenshi usanga babaza ibibazo, ukunda irihe bara, wanga irihe bara, urya ibihe biryo, ariko hari ikindi kibazo ashobora kukubaza mu by'ukuri ukumva yuko utari tayari yo kugira ngo ugisubize, cyaba ari ikihe? Wowe musore aho ngaho uri kureba iyi video, ni ikihe kintu umukobwa ashobora kukubaza ukumva kirakubangamiye cyane kandi ntabwo kigushimishije? Ikibazo cya nyuma hano buri mukobwa wese yibaza ati, ese ni ngombwa yuko ukora imibonano mpuzabitsina mbere yuko ubana n'umukunzi wawe? Aha turavuga mbere ya mariage. Ese ni ngombwa ushobora gukora iyo mibonano mbere cyangwa se ushobora kuyikora wageze mu rugo? Wowe musore urabyumva gute? Wumva ari ikihe gisubizo ushobora guhereza umukobwa ushobora kuba yabajije iki kibazo? Nibyo bibazo icumi rero abakobwa babajije, kuko nababajije mu mbuga zanjye nkoresha zitandukanye. Mbona ibibazo byose bakusanyije nanjye ndavuga nti reka mbibabaze, ahubwo uyu munsi simbahe inama, nkeneye yuko ahubwo mwebwe basore mudufasha mu kuduha ibisubizo kuri ibibazo abakobwa benshi babajije kandi biteze yuko muratanga ibisubizo. Ubutaha rero namwe basore ndashaka kugira ngo nzababaze icyo kibazo the same mbabwirane, mumbyire ibintu namwe muzi neza yuko mufitiye amatsiko kugira ngo mumenye ku bakobwa. Abakobwa nanjye mbabaze kugira ngo namwe mubone ibyo bisubizo. Niba unafite n'icyo kibazo kano kanya, wasubiza igisubizo muri ibi bibazo by'abakobwa, ukambaza n'icyo kibazo kugira ngo ntangire mfate ibisubizo byanyu cyangwa se ibibazo byanyu, kugira ngo abakobwa nabo bazagire reponse y'ibintu byanyu mwaba mwabajije. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Cha cha. Bye bye.